abababa ndi Rutangarwamukanya ndi Rukaraba ndi Rutuguzambuga ndi Nkuba Nyirajanja Musheja ndashigisho sinyobwa rubaga nanga kagabo kamwenye ko kamwenye ku musonga ndaje nanjye mbanye kubura mpara ku taro bw'Rutangarwamushe namwe muzashe kwa muri Rwinda ya baba Rutangarwamukanya Rukaraba Rutuguzambuga Inkuba Nyarwanda Musheja ndashima singombwa naga kagabo kamwenye ufata igicuma cyane nego waje kwera iki hano? Naje kubandwa. Waje kubandwa? Yego. Urabana bizihe mandwa se? Ndaje nanjye mbwanya kubura mparaye kuta. Ndaje nanjye mbwanya kubura mparaye kuta. Ndaje nanjye mbwanya mparaye kuta. Pigiri mai kanja manuna. Pigiri mai kanja manuna. Ndaje nanjye ruzingo ruzingiye inzonye kuzanyina. Ndaje nanjye ruzingo ruzingiye inzonyo kuzanyina. Ndaje nanjye ruzingo ruzingiye inzonyo kuzanyina. Imandwa turayibonye. Ubu rero ubwo waje kubandwa ubaye umubandwa wari inzigo none ugiye kuba uruzingo kandi urwo ruzingo rurazinguka. Ibyo tukubaza uratubwiza ukuri? Yego ndabivugisha ukuri. Iyi ni kimwe wasweye abantu ki? Ni bantu ki wasweye? Batatu. Uratubwira amazina yabo? Yego. Bavugira ku murinzi wa Ryangombe. Ariho Nzeyimana. Nzeyimana se n'umugore. Undi niyo nkuru. Uwa gatatu ni Igimbere. Ubwo turabemeye. Noneho rero wari umwana ukiri muto wararebaga usibye so wakubyaye abasweye nyuko wabonye ari bangahe ninde nande? Babiri. Ninde nande? Batubwire se. Ndagukunguta rubaga ndagukunguta Musheja. Karahirimba. Karahirimba. Undi? Bitoya. Ubwo turabyumvise ngo ni Karahirimba na Bitoya. Bitoya. Yewe haguruka uhagarara hariya ubanze uhamagare abo bantu bawe wasweye utiye kanaka yenyina nakawe nawe nyina nakawe ukore batatu uti ngwino tumara urubanza nabanzwe. Yewe Nzeyimana we ngwino dukora urubanza nabanzwe. Ongera nundi. Niyo nkuru we ngwino tumara urubanza nabanzwe. Ongera nundi. Yewe N'igimbere we ingo tumara urubanza nabanzwe. Ongera uhamagare na
n'abo ba nyoko. yewe karahirimba we Ngwino mara urubanza na mama nabanzwe. ngwino mara urubanza na mama nabanzwe. Ongera n'undi. Yewe bito yawe ngwino umara urubanza na mama nabanzwe. Ongera bo yicaye aho ngaho. Hai. Nyamutabata imisozi nk'amakombe. Wakarenga wa mugasa bosoro wa mugasa. Nakukora ikibira gukora icyago cyose usheme ushari. Ndaje nanjye bwanya kubura maraye kutara ubwezanga rwa mushega. Abababa ndirubaga rwa mukanya ndirukaraba nkaba ndirutukuza mbuga ndinkwanyira jaja mushayija ndashijishwa sinyobwa rubaga nanga kagabo kamwenya ko kamwenya kumusonga Pedro mai kanda manuna yababa ndirubaga rwa mukanya ndirukaraba nkaba ndirutukuza mbuga ndinkwanyira jaja mushayija ndashigishwa sinyobwa rubaga nanga kagabo kanya mwanya Bon. Muza ibyo turya hano. Musongoza ari he? Iyi behirirwaho na binego natwe indi ukayihaba abasongozi bacu turi kumwe. Kumbuzo murabyumvise. Iyi ni yacu twese uko turi batatu. Abo namwe kwiza n'abandi nta mandwa ziharira. Ambutse Bukavu. Kandi mujye mutoresha amaboko abiri nta mandwa itoresha akaboko kamwe. Kudatora ku myaka ariko biryoshye kwiza biryohere gwenja oya witoresha akaboko ntukiterure ku bukasi. Umuntu wese bimugereho utoresha ukuboko kumwe aba yitera ubuvukasi dutoresha amaboko abiri tukarya imbuto nkuru z'u Rwanda n'amasaka n'isogi ndetse n'inzuzi ushaka mu biryo rwose nta kibazo ntacyo bitwaye. Ibyo binterekere hari zona ya mata. Kono bari hafira. Wowe umehe inshuro ebyiri. Binego we ukomeze icyo gituma mu ntoki ba. Bon. Ngo imandwa zirabunuye zigiye gucibwa inkunde uko niko kunywa nkongera imuzane bya biryo twongeye tubiryeho. Niko gucibwa inkunde
nawe binego ni kubigenza kandi turabikora inshuro ebyiri. Kabiri bivuze ko uguhaye aguhata. Nibyo tunywa ni bibiri, n'amazi y'amasaka n'amazi y'insina. Maze ngugira ubugiri agire n'ubugwiza. Twishyuke mu bicu. Tugwiza n'urugwiro. Niyo mpamvu tutamiza amaboko abiri. Bandwa binego tubandwa umuhara. Baba Rutangarwamaboko rukaraba nkaba rutuguza mbuga inkuba yageraga gushayira yashishwe zibyo Nyarwanda. Aho rero mandwa, aho rero mandwa, aho rero mandwa, ayeba, aho mandwa ni igihwaraye, ni mubandwa nk'ejo, nk'ejo se nk'ejo bundi, ni mubandwe segenya, segenya na sangwanga, aho rero mandwa, ayeba, aho mandwa ni igihwaraye, aho rero ziravunuye rero zivuye mu kubandwa. Ubu tugiye kwambika abami. Muduhe n'amarwa tunyweho ni urwagwa tunywe kuko arambikwa na se. Hari ikindi twari twahanye. Umva aje ngo ninde yitwa Mpakanyi. Muhakanyi. Tugiye gukora ibintu by'imihango yo guhana. Ubu ndakubyaye nkubereye umubyeyi wo mu mandwa. Ntabwo nzakugambanira nawe ntuzangambanire. Uramutse ungambaniye cyangwa nanjye nkakugambanira iki gihango kizatwica. Mu mihango y'abagore no kubyara ntabwo ushaka umugore wanjye, nanjye sinshaka uwawe ngo tube twaryamana. Ariko abana bacu tubyaye bikundaniye bagashakana, ntabwo icyo gihango cyabakurikirana ngo kibice. Uransura nkagusura. Iyo nji iwawe ukagira icyo unyima, icyo gihango kiragukurikirana. Nanjye wazi iwanjye nkagira icyo nkwima gifite kandi gihari, icyo gihango nanjye kiramfata kikanyica. Tubanye kibyeyi nk'umwana n'umubyeyi. Iyo turamutse duhemukiranye, icyo gihango kizaturimbure, kiturimbure n'abana bacu kibarimbure. Ubu ni wo muhango wa gakondo w'imandwa, kandi ubirenzeho icyo gihango kikamukurikirana kikazamukorera ishyano. Nacyo cyatumye n'ibi byose byashitse
abarenze ku gihango. Ubwo rero noneho reka tutangire iyindi mihango, ubwo turahananye, nkunde gukunde nanjye, dukundane ukunda abanjye nanjye nkunda abawe, n'abanjye bakunda abawe n'abanjye bakunda abawe.